Ariko maze imisi nsoma ibintu biri mu makuru mu Rwanda ndetse naje kubisoma nyine ko First Lady hari abantu yahuye nabo byose bibona mu binyamakuru abuse kugira ngo ishoboke nk'iriya in fact bwa mbere nabanje kubimenya bivuye muri RIB Rwanda Investigation Bureau abari umuntu wafashwe wafunzwe njye najyaga mbona bavuga Miss Rwanda nkagira ngo nyine koko nukurata ariko sibye ko nabyo hari ibintu umuntu yihorera kuko ntacyo bitwaye ariko nta nicyo bitanze ariko ukabyihorera abantu baraburanga okay niba hari ababyungukira ariko ikibi cyaje kuvamo numva gitumye mbivuga naba ngaba babigize umwuga cyangwa babirimo kandi batari bo babyungukiraga amahubwo bikungukira abandi ababiteguye bakabishyiraho gusanga ahantu abagabo babiri inyuma babitegura bikaza kuvamo gucuruza abo bana b'abakobwa bitwa ngo bara kubacuruza cyangwa se nabo ubwabo to abuse them bikaba mu gihugu cyacu bikatubamo bamwe bagomba kuba abantu babizi bagaceceka ntihagire ugira icyo abivugaho abandi ntibabizi ubwo ni ukuvuga ngo muri bahoze bavuga mu muryango wacu mugari hari umuryango muto w'abantu bahura ari benshi ukaba umuryango munini w'igihugu ni ukuvuga ngo hari ukuntu turangaye cyangwa se imico mibi twese yatwinjiyemo ku buryo ibintu nk'ibyo ntacyo biba bitubwiye bishatse byaba umuntu akihangira umurimo tubwira abantu kwihangira imirimo bagahanga n'indi ubwo abantu bakihangira umurimo to abuse people gucuruza abantu erega reports ndazibona iteka no muri polisi usibye gucuruza bijyanye muri iyo nzira navugaga umubare w'abantu bafatwa bahagarikwa correspondence ziriho hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu by'abantu babaye smuggled bagatwarwa hanze bakabagurisha China, Oman, muri iriya region ya Gulf region hehe hari abanyarwanda benshi bagenda cyane cyane baba ari abakobwa ariko n'abahungu barimo rimwe tukazajya bita tukabona polisi ikabona amakuru ko abantu bari mu gihugu runaka hari umuntu wabonye ko watuma aramubwira ati turaha turi abakobwa 12 twaje dutya nimudutabare uko yagiye ntawe ubizi ariko bagezeyo nyine asanga ibyasanzeyo bamwe babagize nk'abacakara ibintu bya slaves bakaba slaves abandi bakaba bakoresha nk'iki ntabwo babarongora ngo babagize abagore mu miryango yabo ariko n'abantu bari aho bakaba abusinga gusa akaba ari icyo babereyeho baba abanyarwanda ni ibintu byinshi rero ibi bigenda byandikwa hari kesi hari byinshi bimaze kugaragara ko biriho nka buriya ariko reka mbihine hari uburyo bubiri rero abantu bakwiye kubirwanya cya mbere hari amategeko umuntu wabaye abused umuntu uhohoterwa umerewe nabi akwiye gutinyuka akabivuga akareba aho abigeza kugira ngo atabarwe cyangwa amategeko agire uko amurenganura ubwo ni bimwe simbona impamvu abantu batinya
kwirenganura bitabira inzego cyangwa cyetse niba batinya kujya mu nzego cyangwa aba inzego zacu bavuga batereko se uraregerande uraregera na umeza cyo icyo muzakirinde cyica aha abantu bashobora gutinya kugira uwo bagana ngo bamubwire kurenganurwa kubera ko bazi ko nawe ari uko ameze cyangwa ntacyo yakora kurenganura umuntu icyo cyaba ari ikintu gikomeye icyo ni kimwe icya kabiri abantu ku giti cyabo baba abused bahohoterwa hari guhohoterwa bimwe bifata abantu ku ngufu cyangwa bigera bite icyo ni kimwe ariko hari ibindi bashukisha abantu gusa nk'uriya musore navugaga umugabo nabonye uri muri bu kwanza kiriya kintu cyitwa organization ireba uburanga bw'abantu kazavamo cyabayeho giti ntikigira amategeko akira ntikigira abagikurikirana nta ariko umuntu yihangiye umurimo ashyiraho agahuza abakobwa akabashukisha utuntu akaba mbere y'uko abacuruza akabanza we ubwe akabakoresha ibyo bakoresha abo bana bacu nabo usibye ko nabo bakwiriye kugira imico yo kubyanga bakaba babyirinda bakaba bagira n'uwo babibwira nk'uko uwo wundi yamenyekanye mu bantu cumi na bangahe bagiye baba abused havuyemo umuntu umwe waranga ariko ndetse yakwanga bakamureba igitsure bakamubwira ko bashobora kumuhana bakamwima ibyo yari akwiye kubabona ariko ibyo bijyanye no mu kazi no muri za minisiteri no muri situation zisanzwe zacu harimo nacyo ikintu kiri aho kizamura abantu mu ntera kubera ko umuntu yabanje ku ubwo murabyumva ntabwo nirwa mvuga birenze ibyo abantu bari mu gisirikare bakazamurwa mu ntera kubera ko hari abo hejuru ugomba gufata neza bitsiriri bandi ni ibintu bibi cyane cyangwa muri za minisiteri cyangwa hehe ibyo bintu mu byirinde ni imico mibi gusa nucika leta ntikumenye ngo iguhane n'imana izaguhana ariko dushake uburyo twajya tubimenya kugira ngo ibiducika bibe bike ibitaducitse tubihane rwose kuko si umuco nyarwanda si umuco w'abantu hanyuma rero niho havamo bya bindi ugasanga nyine ni ukuvuga guteza imbere umunyarwandakazi niki ni right ni uburenganzira ntabwo ari ibintu dukwiye gushimira abagabo ntabwo ari byo dukwiriye gushimira abagabo ngo nahoze numva ngo umugabo akagira atya umugabo umugore doesn't owe you anything if anything you owe each other the first thing is you owe each other respect yes you owe each other this right ntabwo umugore no mu rugo cyangwa no hanze
ataranarongorwa cyangwa cyakiri umukobwa hanze uburenganzira bwe n'ubwe ntabwo abukesha umugabo ntabwo bibaho ibisigaye bikaba kubana kuzanya hanyuma uriya amategeko y'umuryango n'indi mibanire bikubahirizwa nicyo nagira ngo ntaza kwibagirwa kukivuga ariko kandi bireke kuba mu magambo gusa tureke kubivuga gusa bijya no mu bikorwa akanyuma nanone bisa no kuvuga no gusubiramo ndashaka ngo nanone ugiye kuba nk'ubwa gatatu mbwira abantu mu mashuri minister mu byatubwiye w'uburezi hari ikintu atavuze amashuri ariko ubwo bigaragaza ko enda mu gihugu hose ariko bimeze ariko nibyo navugaga bya mbere no mu mashuri birahari abarimu bigisha ariko noneho bakagira n'uburenganzira bwabo bigisha kubagira abantu babo bakaba ndetse akaba yagutsindisha ikizame kubera ko utamutunganiye cyangwa cyane cyane bikorwa n'abagabo b'abana b'abanyeshuri b'abakobwa bakabigwamo cyangwa se bakaba bakagomba kwitanga kugira ngo bashobore cyane cyane rero abatari n'abahanga ho hari ubwo babigura amanota ariko ubwabyo ni bibi kuko iyo ushyizeho iyo opportunity yo kuvuga ngo kubera ko wenda utakurikira neza kubera impamvu ntabwo ari makosa ya kamere y'umuntu umwarimu akakwereka ko ashobora kubigushyirira ku murongo ariko mubanzamo mu kabana ni bibi cyane rwose dukwiye kubyamagana ariko namwe rero mushyireho akanya abakobwa bari n'abagore namwe mushyireho akanyu mubanze mwivanemo gakumva ko you are right uburenganzira bwawe ubukesha umugabo ubanze ubigabanye nabyo kuko hari ababa victims z'imyumvire nayo itari myiza yabo byombi ni ukubirwanya rero impande zombi ariko icyo nagira ngo ndangirizeho ni ukubasezeranya ko amategeko arahari hari n'abayobozi babyumva ko atari ko bikwiye kugenda babimenye bakurenganura jya ugerageza rero uburyo wabimenyekanisha bijya hanze abantu wo kuzira ko watinye udafite uwo wakwegera cyangwa wabwira ngo amategeko akurenganure nagira ngo ndangirize aho mbifuriza ibihe byiza biri imbere hanyuma wenda tugira amahirwe tuzongera duhure vuba mugira amahoro y'Imana